rero uyu munsi twanyarukiye ku kigo cy'amashuri abanza nayisumbuye cya EPA aho tujye kuganira n'urubyiruko mureba ahangaha n'abanyeshuri kandi n'urubyiruko ruhagarariye urundi rubyiruko turi buze gusanga ahangaha mu gihugu rero twabahitiyemo ingingo ivuga ku buryo twakoresha igikoresho cy'itumanaho cya telefone mu gusigasira umuco w'uburere mu rubyiruko ndetse n'imibanire myiza y'abanyarwanda muri rusange mu kubaka iterambere rirambye rishingiye ku muco. Telefone ukuntu nyikoresha ni gutya. Telefone nshobora kuyikoresha mu gihe ari ngombwa, mu gihe mpamagara. Telefone nshobora kuyikoresha mu gihe n'akazi mfite mu rugo. Ngereranyije ku munsi nkoresha nk'amasaha abiri. Bitewe n'umwanya mbona nimba navuye ku ishuri nize nkagera mu rugo ndafata enda nk'amasaha abiri kugira ngo mbanze nduhuke mu mutwe mbone kujya kuri telefoni nsashinga cyangwa se njya ku bindi. Hanyuma se mbibarize mumbwire nkamwe mu masaha mukoreshamo amatelefoni. Hano hari umukobwa aratubwira niba adafite na hano telefone ku rugo. Niba atanafite telefone hano ku ishuri ariko mu rugo ashobora kuba ifite urayifite. Aha, ugiye kutubwira ngo nayahe masaha meza ufata uri kuganira kuri telefone yawe cyangwa se uburyo uyikoreshamo nayahe masaha meza ubona akubereye kugira ngo ukoreshe igikoresho cya telefone. Amasaha meza ngiye numva nakoresha telefone ni igihe mba ndangije gukora etide ndangije amasomo ubundi nka saa yine saa tatu n'igice nk'iminota mirongo itatu cyangwa mirongo ine. Ubwo minota mirongo ine uri kuri telefone uba uri gukora iki? Ubuhamagara, uba uri kuri WhatsApp, uba uri kuri Facebook, uba uri tubwire ubuhamagara uba uri gukora iki nyine? Njya kuri izo mbuga nkoranyambaga nkareba abanyandikiye nkabasubiza nkanavugana n'izindi nshuti ziri online ubundi nkahita ndekera nkaryama. Hoya ntacyo bintwaye kuko bimfasha kuruhuka. Nk'icyo gihe iyo nyikoresheje iyo minota mba mvuye mu ikayi bimfasha kuruhuka mu mutwe. Mu by'ukuri mwebwe mu buzima bwanyu bwa buri munsi mubona nta kintu runaka ijya ibangamiraho mu buzima bwacu bwa buri munsi nk'urubyiruko mubona nta ha bintu bimwe bigenda byangirika kubera wenda ko umuntu yayikoresheje nabi? Umuco wa Kinyarwanda wa kera wasangaga nk'umwana nkanjye cyangwa se uko tumeze aha ngaha twicaye hamwe buri umwe agashaka akantu ashobora gukora umwe agakora agacuma undi agakurura uruho mbega n'ibintu nk'ibyo ngibyo bigiye bitandukanye. Ariko ubu ngubu usanga aho kugira ngo dukore ibyo byose cyangwa se tube twashaka ikintu cyaduteza imbere tuba turi kuri telefone ahanini. Kenshi telefone nta kintu ishobora kuba yakumara usibye ko uri kuganira n'inshuti gutyo. Kandi niba ujya amasaha abiri yego ayo masaha abiri yose siko umubwiye ati ngo nuyikoresha wayikoresha iminota mirongo itatu ugashyira hariya ugatekereza ikintu cyazaguteza imbere kuko iyo telefone ntabwo ishobora guteza imbere. Rero nk'abo ngabo barara kuri telefone biterwa nyine na gahunda umuntu yihaye. Gusa nyine ntabwo ari byiza kurara kuri telefone kuko bituma wica byinshi. Ariko nyine hari abahari bayiraraho nanone bifite icyo byangiza mu byo akora cyangwa nimba ari umunyeshuri bifite icyo byangiza mu myigire ye. Njyewe inama nagira urubyiruko rw'u Rwanda ni ukwiha intego mu buzima kuko iyo wihaye intego n'ibibi byose waba ushaka gukora uhita wibuka intego wihaye ugahita ubireka. Ubwo rero gukoresha telefone ntabwo ari bibi ariko ukiha intego ukiha n'umwanya ukabona n'undi mwanya wo gusinzira unyine ukaruhuka. Ibyo ngibyo numva byabafasha gukoresha neza telefone bakagira n'iterambere no mu Rwanda rwabo no mu buzima bwabo bwa buri munsi.